Reka twongere tubahe ikaze mwebwe mwahisemo kudukurikira mwese aho muherereye, turabashohoje. Twishimiye kongera kubana namwe mu kiganiro nk'iki ngiki twabateguriye. Ubu rero tugiye kuvuga ku mpamvu zitandukanye zitera kuribwa amabere. Amabere aha tuvuga ni ibice by'umubiri biboneka ku gitsina gore, akaba afite akamaro kanini nko kuvubura imisemburo ifasha mu ikorwa ry'amashereka no gutuma umuntu w'igitsina gore aba atandukanye n'uw'igitsina gabo. Byumvikane neza rero ko amabere ari igice gifite aho gihuriye bya hafi n'imisemburo ya kigore. Mu by'ukuri rero igitsina gore mu myaka yose kuva bageze mu bwangavu bapfunduye amabere kugeza bageze mu zabukuru baracuze, bashobora kugira uburibwe bw'amabere. Uko uburibwe bungana, aho buherereye ndetse n'igihe bumara bihinduka bitewe n'umuntu ndetse n'icyateye uburibwe. Byagaragaye kenshi ko kuribwa ibere bamwe bahita babihuza no kurwara kanseri y'amabere, nyamara ubushakashatsi bwo bwagaragaje ko mu bagore 70% bisuzumisha uburibwe bw'amabere usanga 15% gusa aribo bakeneye imiti. Bivuze ko ubundi buba ari uburibwe busanzwe buza kanikiza. Ibyo ukwiriye kuba wamenya ni uko impinduka mu misemburo, imyaka, ingano y'amabere, imyambarire ari bimwe mu bishobora kugutera uburibwe bw'amabere. Muri iki kiganiro rero tugiye kuvuga no kurebera hamwe impamvu nyamukuru zitera kuribwa amabere ntucikwe. Dore impamvu zikunze kuba ku isonga cyangwa se zikaba isoko yo kubabara amabere. Ububyimba mu ibere. Ububyimba mu ibere usanga abagore benshi babugira kandi uba wumva ari ikintu kimeze nk'ibuye riri mu ibere. Ibi biterwa n'imiyoboro y'amashereka iba yariremye, aho ushobora gusanga iki kibyimba gikomeye cyangwa se cyorohereye. Usanga ahanini kiyongera mu gihe cy'imihango, kikagabanuka kandi iyo umugore yonsa, kikagenda burundu iyo umugore amaze gucura. Nubwo hari igihe kibabaza, ariko si uburwayi bukenera umuti. Indwara ya mastite nayo ishobora gutuma uribwa ibere. Ubu burwayi bwa mastite ni ukurwara ibere bitewe na mikorobe. Akenshi iboneka cyangwa sikunze gufata abagore bonsa igihe umuyoboro w'amashereka wazibye, nuko hakaziramo mikorobe zikahatera indwara. Ahanini karangwa no kugira umuriro, umunaniro, gutonekara, kubyimba no gutukura ibere. Ikindi twavuga, iyo hari imiti runaka uri gufata ugomba kubyitondera, kuko hari imiti imwe n'imwe umugore ashobora gufata ikagira uruhare mu gutuma amabere abyimba akanababara. Muri iyo twavugamo ibinini byo kuboneza urubyaro, imiti ihabwa ababuze urubyaro, imiti ihabwa abari mu myaka yo gucura, imiti ivura depresiyo, imwe mu miti isohora amazi mu mubiri bakunze kwita diuretique. Muri aka kanya rero niba udukurikiye ukaba ufata imiti imwe muri iyo twavuze haruguru kandi ukaba wumva ubabara amabere, ishobora kuba ariyo mpamvu, bikaba bifitanye isano. Ikindi, kubagwa amabere. Kubagwa amabere byo ntibiyatera kubabara, ahubwo uko habazwe hagenda hakira ya nkovu ishobora gutuma wumva uri kuribwa ibere ryose. Indwara nka costochondritis cyangwa se chest wall pain syndrome, iyi ni indwara yo mu bwoko bw'indwara z'imitsi, ikaba ikunze gufata aho imbavu zihurira mu gatuza hagati. Nubwo iyi ndwara ntaho ihuriye n'amabere, ariko umugore uyirwaye agira ububabare ndetse akabwumvira mu ibere, akaba yakeka ko ari ibere rirwaye kandi ryo ari rizima. Iyi ndwara rero ikaba ikunze gufata abageze mu zabukuru n'abantu bakunze guhagarara bihese cyangwa se bakunze kwicara nabi.
Ikindi twavuga impinduka mu mikorere y'imisemburo nayo ishobora gutuma abagore baribwa cyangwa se bababara amabere. Abagore bari mu myaka isatira gucura, akenshi twavuga mu myaka ya za 40 kuzamura, kimwe n'abafata imiti y'imisemburo ihabwa bamaze gucura bagira amabere yirekamo amatembabuzi. Nuko bigatuma amabere abyimba kandi akaba ameze nk'atonekara, ibyo nyine bikabakururira kugira uburibwe bw'amabere. Kwambara isutiye itagukwira. Rimwe na rimwe hari abambara isutiye zibahambiriye cyane bikabije, cyangwa se hakaba n'abambara izibarekuye cyane bigatuma ibere ritaba rishyigikiwe neza. Ibi nabyo byavamo kuribwa amabere no gutonekara. Isutiye itagufashe ni mbi ku bagira amabere manini, naho iguhambiriye ikaba mbi kuri bose. Kanseri y'amabere ntabwo burya kanseri z'amabere zose zibabaza, yewe nta nubwo kurya inyinshi zibabaza. Gusa iyo kanseri igenda cyangwa se igendana no kubyimba nta kabusa no kuribwa bikurikiraho. Hari ibimenyetso rero bisaba kwihutira kujya kwa muganga ukibibona. Ibyo bimenyetso ni ibi bikurikira: kumva igiturugunyu cyangwa se ububyimbe mu ibere butari busanzwe. Igiturugunyu cyiza ntikigende nyuma y'imihango. Kugira ibisohoka mu moko byaba bisa n'amaraso cyangwa nk'amazi, cyangwa se bikaba bisa nk'amashereka kandi utonsa. Kubabara ibere kandi nta mpamvu igaragara iri kubitera. Gutukura ibere, kuzaho igisebe cyanabyara amashyira bikajyana no kugira umuriro. Aha noneho wakwibaza uti ni gute noneho wahangana no kubabara amabere? Igihe cyose wumvise impinduka mabere, ni byiza guhita ugana muganga. Gusa nanone hari ibyo ushobora kuba wakwikorera mu kwirinda no guhangana cyangwa se kugabanya uburibwe igihe bwaje. Aha twavuga nko kwambara isutiye itaguhambiriye cyane, kandi igihe bishoboka cyose ukaba wayivanamo. Kugabanya sodium mu byo urya ndetse na cafeine mu byo unywa. Kwikandisha agatambaro gakonje cyangwa se gashyushye igihe uri kubabara ibere. Kuringaniza ibiro byawe bikaba bijyanye n'uko ureshya, cyangwa se body mass index iri hagati ya 18 na 25. Kwita ku mafunguro yiganjemo imbuto n'imboga. Kurya ibikungahaye kuri za vitamine B, C, C, B1 ndetse na vitamine B na vitamine E. Gufata imiti igabanya ububabare nabyo byagufasha. Imiti irimo nka paracetamol ndetse na ibuprofen, ariko ntuyifate igihe kirekire. Gukora ibiruhura umubiri nka siporo cyane cyane ya yoga ndetse no gukora meditasiyo. Mwakoze cyane kubana natwe, naho utaha mu bindi biganiro.